hanyuma andi umuntu bakavizana mu makuru yo hanze hano muri karitsiye urabizi ko ari umukobwa uherutse kwiyahura hariya mu mujyi undi niwe arabyumvishe ari umukobwa yiyeherutse kwiyahura ngo kubera ko umusore yamwanze niko byavugwaga narabyumvishe utekereza iki gituma wenda umuntu yiyahura kuba umukunzi yamwanze biba byagenze ari ukunanirwa kujera urukundo aba ari ukuba yabuze wenda umuntu wabwira ibibazo bye utekereza iki birababaje kandi mbere na mbere nabanza kuvuga ikintu kimwe ko hari abantu bagiye numva babijajinga bamwe babigiramo blage abantu bakira ibintu ku buryo butandukanye kandi imitima y'abantu ntabwo ikomeye kimwe gusa ariko ntizimye mu magambo ikintu navuga cyo ni uko iyo ufite umuntu ukunda kandi nawe ubona ko agukunda yaragiye nk'uko nabyumvishe mu makuru yaragiye agerageza kukwiyegereza ntabwo wagakwiye kumusunika cyangwa kumutererana kuko iyo uriyo umuntu ari mu rukundo aba ari faible ntabwo na si faiblesse yindi ariko aba ari vulnerable sinzi ukuntu mu kinyarwanda nabivuga ariko aba ashobora kuba yababara byihuse rero ni amarangamutima aba atakwiye kugera aho hantu ntabwo wakwiye kubyemerera ko umukunzi wawe agera hariya kandi hari ibihe mwabanye hanyuma nk'uwo muntu wenda ufite icyo kibazo umuntu ukundanye n'umusore ufite iyo deception yo kuvuga ati nakundanye n'umusore imyaka itanu icumi cyangwa nakundanye n'umukobwa imyaka itanu icumi ariko fayinali yaranyanze ajya ajya wenda kunywa se umuyapanya akagarukira hari ati ni icyaha ajya yakwiyahura wenda akagarukiraho sosiyete imufashe iki ikwiriye kumufasha iki kugira ngo wa muntu agaruke yumve ko bitararenga mbere na mbere dukwiye kurangiza ikintu cyacu rimwe na rimwe njya bimubona muri sosiyete byo kuvuga ngo umuntu niba werekanye weakness ngo bagasanga baguhaye urw'amenyo ntabwo ari ikintu cyiza kuko kwerekana gufunga ibintu ntubyerekane ntabwo ari ko gukomera ntabwo ari ko kuba strong ahubwo guca mu bintu ukabasha kubirengaho ugatera indi ntambwe to move on nizo mbaraga rero sosiyete icyo igomba gukorera abantu ni ukubanza kumva ko kuba umuntu atabivuze ntabwo ariyo strength kuko hari abantu benshi ureba ukabona ni bazima ariko mo imbere bakubwira ibintu bari gucamo ugasanga ni ikibazo gikomeye rero ikintu navuga ni uko dukeneye kumva ko everybody is vulnerable ku kigero runaka umuntu wese ari vulnerable cyangwa se hari ibyamubaho bibabaje ku kigero runaka asigaye twige kumva twige kutajajinga ariko twumve tube hafi y'abantu hanyuma dusoza kuri icyo abahungu nitwe dukunze gushyirwa mu majwi nyine ko duhemo kiriya rimwe na rimwe abakobwa umuhungu wakeneye iki kugira ngo yere kuba umuntu wahemukiye mugenzi we kugeza nawe yiyahura bibaye koko mwakundanaga cyangwa ufite urukundo ku mukobwa mufitanye imibanire umuhungu yakora iki kugira ngo utazagera ku rwego rwo kuvuga ngo umukobwa yariyahuye kubera umuntu ikintu cya mbere ni ukuba honest ni ukubwizanya ukuri kuko iyo mujya mu rukundo abantu baba bari honest rimwe na rimwe kuvuga bati ndagukunda kandi mukundira ibi n'ibi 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 undi nawe akabyinjiramo cyangwa se mukabyinjirana mu cyari rero mu kubivamo hari igihe bibaho ukabyisa ko muri relationship ibintu bidakunda kandi ibyo ngibyo ni ibintu biri normal ahubwo iyo bibaye abantu batangira kuba selfish ugasanga niba ari ngibi bivuyeho mbere ntangiye kuranceceka gaceceka mugenzi yaguhamagara ntuhitabe none ukabona umuntu ku wundi isaha ntabwo azi ikintu yakoze ikintu rero abantu bakeneye kwiga kuba honest siyo kuko ukuri kurababaza gushobora kubabaza ariko kubabazwa n'ukuri biruta gushimishwa n'ikinyoma aho kugira ngo ubeshye umuntu ukomeze umubeshya nkubwize ukuri amuvinge ureke no kumutera umwanya yes twizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye ndi kumwe na andi bumuntu nta gutinda andi twinjire mu muziki nyine tumane turirimbiro gatoya ariko on tomva pataja tuye ma vitaja etaja ngahwizirema yesi turi kumwe n'andi bumuntu andi bimeze bite bimeze bite bimeze bite bimeze neza cyane iminsi myinshi imyaka myinshi cyane myinshi cyane hanyuma igira hino gutya kugira ngo tugende tuganiraho ufite indirimbo nshyashya ufite indirimbo nshyashya iyo ngiyo nyine nayo mwaririmbiye yitwa taja akaba ariyo ndirimbo nshyashya hanyuma manzi babwira aho bayisanga kugira ngo ucange n'ibindi bibazo aho abantu bashobora kuyisanga ubu ngubu ni kuri yutube niho iri kuri yutube yanjye nitwa ndi bumuntu
asigaye bashobora no kunkurikirana kuri Instagram andi umuntu na Facebook andi umuntu no mu gihe gitoya iraza kubiri kuri iTunes mu minsi ine cyangwa itanu rero wifuza baba hanze kuyigura bako bayigura kuri iTunes na Spotify. Okay, twinjire mu muri iyo ndirimbo kubera iki wayikoze ndarima abandi. Irareba abakunzi kuko ni indirimbo y'urukundo tajarira akaba ari akazina akavuga nk'uko bavuga za Sheriza bu na kazina nako kabakunzi. Mu Kispanyola rero mukiye. Wowe na kazina kuko ntu twose baragiye baduhimba. Nawe nako bahimba. Kuko bakubona agahimbano. Okay. Yes, yes. Hanyuma andi umuntu ku muntu urareba iyo ndirimbo cyangwa se urumva iyo ndirimbo. Nubwo wenda hari abatarayireba. Kurikirana iyo interview. Yakwitegamiye iki? Ikintu yakwitegamo cya mbere ni uko ari indirimbo ku bantu bakunda Kizomba, ni indirimbo ya Kizomba, asigaye ikaba iri mu rurimi rw'Ikinyarwanda n'Igifaransa, asigaye akaba indirimbo irimo amagambo y'urukundo. Ushobora kubwira umukunzi wawe ari wese, umuhungu yayibwira umukobwa n'umukobwa akayibwira umuhungu. Hanyuma tugaruke ku muziki wawe, andi muntu urabona muziki wawe uri kugera ku ruhe rwego. Hanyuma uri uyu mwaka 2019, uko watekerezaga umuziki wawe, ni rwo rwego uriho cyangwa ubona hari ukuntu Imana yashyizemo imigisha ukaba rurenze? Ah, Imana burigishyiramo imigisha, ntigigutererana iyo wiyambaje. Ariko icyo navuga cyo ni uko urwego ubu ngubu ruriho ni rwiza, haracyari akazi kenshi cyane, ariko aho biri kujya ni heza. Hanyuma tukiri ku bigendanye n'umuziki wawe, andi muntu tugiye hanze gato mu rugo muri karitsiye. Yes, yes. Sinzi niba utuye muri karitsiye y'abasitari gusa, ariko siko mbitekereza mu rugo. Munyevuga ko andi umuntu abanye ndetse n'abaturage bo muri karitsiye. Bon, njyewe tubana neza n'abaturage ariko ntitubonana cyane kuko kenshi nanjye simba mpari. Ariko iyo mbonye akanya ko gusabana nabo nasohoka ku muganda ugashyushya abantu basigaye. Okay. Ubuzima bugakomeza. Iyo ugiye nko ku muganda abantu basanzwe bakuza uri umusitari amaso babakubona bate? Abantu babishima, abantu barishima, abakuzi nyine, abakuzi baraza kwishima, hari abo bakwegera bababwira bati ukuntu ibihangano byawe arabatinya, ariko ariko ukaba ukamwiyegereza ukamubwira ati nawe nitegereza ari se bimeze bite. Rero sava. Hanyuma star management, starship, kuba managing ubustar, ubona ikintu cyoroha cyane cyane wenda iyo umaze gutumbagira nk'uku kwanyu? Ntago bigoye, ntago ari ikibazo kubera ko ibintu byose iyo utekereje ko ari ibintu byatari nawe ntiwihubuhumeje. Ariko iyo wumvise ko ari akazi nk'akandi asigaye ni akazi gatuma nyine ujya ahagaragara, iyo ujya ahagaragara uramenyekana kandi bakumenya n'uko bakunda ibihangano byawe. Rero aba ari sawa, nta mpamvu ntabirenzeho umugani wabuze. Hanyuma andi muntu hari umufana wigeze agutungura ku buryo uvuga ati aya mufana barose na n'ubaracyandi mu mutwe? Barahari, hari umuntu from era n'uguturuka inyuma ukumva araguteruye uri mu birere uti se bimeze bigenze bite, akakubwira ati ndagukunda. Aho aba ari byiza rero kumusangira urukundo ukamubwira uti nanjye urakoze ndabara nkubasha. Hariho ushobora kurenda kuguterura ufite nk'umukunzi akaba yabibona nk'ukundi, cyane cyane nk'amwe mukundwa cyane n'abakobwa, birumvikana abahungu bakunda kugundwa nk'abakobwa, wumva wabigenza bute biramutse bibaye nk'ibyo? Managing your crisis rero nuko guterura nyine ari igikabyo, ariko ntabwo guterura nyine ariko arakugwamo rero nta kibazo, kuko urukundo ruba rutandukanye. Ntabwo twahuza urukundo rw'umufana n'urukundo rw'umukunzi nyine. Hari abajya bavuga bati se bigenze gute iyo umuntu umufana ni umufana, nta kindi kiba kiraho ngaho. Hari abakobwa benshi nagiye nkurikira kuri za YouTube bagiye baganira n'ibitangazamakuru bitandukanye, harimo n'abamisi twikundana andi umuntu. Kwiyumva nk'abantu nk'abo babyatura b'abakobwa handitse bakuru udatize n'imyaka yo gushaka, hari urabikubwira? Oya, ntawe urabimbwira. Mu kubyakira rero nka gutiye mubonye inkuru nk'izo zigaragaza ko ari abantu babakunda ndetse ku rwego rukomeye? Oya, nta kibazo mbese ni umufana aba ari umufana. Iyo umuntu akunda ibihangano byawe urabyakira, ukigaye mu gitondo ukakora indi ndirimbo nziza ku buryo ejo bukeye utabatenguha. Hanyuma nkunda kugukurikirana cyane, wowe ndagukurikirana byimazeyo. Urakoze. Hari surprise yigeze gukorera umwe mu bamisi, uragenda wamucurangira amakuru yirayazi? Ntayazi. Kuko byari request y'inshuti ye, rero
naho byarangiye hanyuma ndi mu munore ka twishimire kugiganda dukiza uduhaye abakunzi bawe n'icyo babwira umwe twibutse nkana dukora indirimbo zawe abakunzi banjye icyunjamira bamwe nuko nabo mbakunda kuko banyere ku rukundo rwinshi ntako batagira nanjye aho ndi ntago ndyama ndi gusohora indirimbo nyinshi ariyo nataja ikindi no gukomeza guteza umuziki wacu imbere umuziki wacu kugana hano heza cyane n'abatabibona bafata akanya gato babirebe kuko the future ni yacu rero ariko we have to believe it nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi turabakunda.